Murakoze ngira ngo ndi kumwe hano n'abakinnyi babiri Haruna kapiteni ndetse na Abdul. Nkuko wari ubitangiye bivuga ngira ngo imyitozo twayitangiye ku itariki ya 27 ngira ngo navuga ko tumaze iminsi igera muri 7 dutangiye imyitozo. Yari imyitozo ikomeye ko twakoraga kabiri ku munsi, keretse iminsi nk'ibiri ishize twagiye tugabanya volume y'imyitozo kugira ngo n'abakinnyi barusheho kurekipera no kongera gusubirana mu buryo bw'imbaraga ndetse n'imitekerereze. Nabo rero ko dusoje imyitozo yacu ya nyuma mbere yuko twerekeza Seychelles mu mukino wacu wa mbere w'amajonjora y'igikombe cy'isi. Abakinnyi bose twari twitabaje yaba mu Rwanda ndetse n'abanzi y'u Rwanda bose baritabiriye usibye Jacques, ariko nawe ari bwitabire nubwo twenda atagaragaye mu myitozo yacu hano i Kigali, ariko ni umukinnyi tugomba guhura nawe muri Seychelles. Ndakeka yatangiye n'urugendo rwe. Salomo nawe ntiyashoboye kwitabira bitewe na gahunda yagize zo guhindura ekipe ndetse no kubanza kwiyensara mu kuva mu gihugu kimwe ujya mu kindi, ekipe imwe ujya mu yindi. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye, abakeneye byinshi cyane. Hari ama-examen menshi baba bagomba kumukoresha, yaba ari ama-examen y'ubuzima ndetse n'ibindi byose bijyanye na performance. So ejo twaravuganye umwanya muremure, ansaba ko mu by'ukuri twamureka kugira ngo abanze yitunganye, kandi ni ibintu byumvikana technically. So ngira ngo kuri izo mpamvu abakinnyi bose usibye abo babiri tutari kumwe hano, ariko abandi bose baritabiriye kandi bose bameze neza. Mu myitozo barayikora neza, ishyaka rirahari, ubushake burahari, kandi bishimiye kongera kuza gutanga umutahe wabo mu ikipe y'igihugu. Ngira ngo rero muri makeya imyitozo yagenze neza, nubwo nta byera ngo de, ariko ngira ngo umwanya turimo ntabwo ari umwanya wo gushaka impamvu cyangwa urwitwazo, ni umwanya wo gushaka ibisubizo ku neza cyangwa ku nabi. Ngira ngo rero muri makeya nibyo navuga. Twiteguye neza kandi turashaka kujya gushaka qualification muri Seychelles, ntabwo dushaka kwishakira ni Kigali. Ngira ngo rero murakoze, ngira ngo twakomeza tukaganira n'ibibazo byinshi. Murakoze. Mwakoze kabiri ku munsi, ni iminsi 7. Ese mu by'ukuri koko urabona imyitozo ihagije ku buryo ushobora guha umusaruro wifuza muri Seychelles? Yes, imyitozo irahagije kuko biterwa n'igihe ufite imbere yawe nicyo utegura, kuko ntabwo twari kwifata nka pre-season. Icyo gihe twacetse dutegura shampiyona, ariko bitewe na periode dufite imbere yacu n'umwanya dufite n'abakinnyi dufite na match igihe igomba gukinirwa, ngira ngo kuri twebwe turumva ko ari imyitozo ihagije, nubwo wenda atari 100%, ariko twagerageje gushakamo n'umukino wa gishuti twakwita ko ari umukino wo kudufasha kugira ngo turebe ukuntu ekipe ihagaze. Twashimira AS Kigali ko baratwemereye ko twakina match nabo. Iyo match rero tweretse nanone indi shusho ya ekipe dufite, ama-automatisme sarahari cyangwa ntahari, amakosa ari hehe, ibintu biri positif biri hehe. So muri rusange ngira ngo match yatubereye nziza ko twabonye byinshi biri positif kurusha wenda bitameze neza. Urakoze, ngira ngo nibyo koko iyo uhamagaye umukinnyi bumwizeye kandi bumukeneye. So Salomo kuba ataraje nanone ntabwo navuga ko ari umukinnyi wenyine twari dufite, twari turambirijeho. Niyo mpamvu duhamagara abakinnyi barenze 2 cyangwa 3. So ibyiza nuko dufite Abdul, dufite Emery, dufite Manzi. Abo bose ni abakinnyi bari ku rwego rwiza, ni abakinnyi bari competitive, bafite experience mu ikipe y'igihugu ndetse n'imikino myinshi. Ngira ngo rero kuba yabuze kimwe nuko tutabyishimiye, wenda ntabwo dushimye kuba tutari kumwe nawe, ariko nanone ku rundi ruhande dufite abandi bakinnyi bazuzuza umwanya we kandi turabizeye. Igihe cyose twiye dukora imyitozo cyangwa se twitegura, ntabwo ushobora gutegura ufite plan imwe gusa, utegura ufite plan zirenga 2. Ni kimwe nuko wagera mu kibuga ugasanga ibyo wapanze si ntibikunze, icyo gihe bizakutegura ibindi ako kandi ugahita uhindura ibindi. So ngira ngo rero uko nabivuze, kwa tutamufite navuga ko bitadushimishije cyane, ariko nanone ntabwo twakwibagiza ko
ni kariyeri ye izatuma none tumubona mu kindi gihe kizaza kandi nawe yabishakaga gusa ntibyamushobokeye. Ngira ngo rero abasigaye bazakora akazi kandi bazagakora neza. Ibindi by'abakinnyi baza batinze ngira ngo ko natangiye mbivuga akanya tugezemo sako gushaka impamvu na mbere yuko dukina n'umukino turimo turashaka ibintu biri positive, turimo turashaka ibisubizo. Akazi kacu nuko gateye ukorera igihe cyose ukorera muri risk. So ngira ngo kwa baraje nabwo no kubishimira Imana, nabo umuntu akabashimira kwa barashoboye kuhagera bakareponda neza bakaza ari bazima. Ibindi byose bitaragenze neza ibyo ngira ngo wenda umwanya wabyo uzaza abantu ntibabishaka, ariko kuri njyewe nishimiye groupe ndi kumwe nayo kandi twiteguye kujya guhatana kuko niyo definition y'ibyo byose, kuko byo wakwitwaza byose ikibuga kiba gihari. So ngira ngo na excuse nimwe dufite, ariko ibyabaye buri wese afite uburyo yabijijamo, buri wese afite uburyo yabifata. Twe n'abakinnyi rero turareba ibyacu cyane cyane bitureba mu kibuga, ngira ngo nibyo bituraje ishinga. Kocha, kugeza amagingo yari iki nishimiye muri groupe yawe mu buryo bw'imikino ugereranyije n'uburyo bagiye gukineruka za Cote d'Ivoire, South Africa na Guinea Conakry, uburyo bw'imikino sofa nicyo uri kwishimira mu buryo bwa ni groupe tumaranye iminsi kandi buri wese azi karite za mugenzi we, azi faiblesse za mugenzi we. Nkubwiye nakwishimira uko turimo gukina uyu munsi, wenda ntago mbizi cyetse ngerageje kubihuza n'ibyashize kuko nta match turakina iri officiel usibye match twakinye na AS Kigali, kandi ushobora kubona abakinnyi bitwara neza muri entraînement, ariko match ni ibindi. Entraînement ni entraînement, murashobora kuba ameze neza cyangwa se anameze nabi mu myitozo, ariko muri match akamera neza. So entraînement burya ni entraînement, ariko na match ni match. So ngira ngo wenda performance y'ubushize yari nziza, wenda resultat zo zagiye zibura, ariko ntabwo wenda ko nzongera kuvuga ku kijyanye na performance wenda match ya mbere Seychelles irangiye, ariko kuvuga ku performance y'abakinnyi mu myitozo bari hejuru, mu by'ukuri bari hejuru, ariko ibyo ntabwo wabigenderaho ngo uvuge ngo no muri match 100% ko bizabimeze. Mu bakinnyi 25 kuri 24 bahari bose bajya muri Seychelles cyangwa barabuze Kigali? Ni ikibazo cyiza. Ubundi muri qualification za cyangwa se amarushanwa yose ya FIFA twemera abakinnyi 23, ariko wenda ku mpamvu natari busobanure ngira ngo kuri inshuro turaza gutwara abakinnyi 20, urumva ko bane bagomba gusigara, ariko tuzaba joininga nabone tukigaruka kuko tuzakina ku itariki 5 tugaruka itariki 6 dukomeze kwitegura match ya tariki 10, ndetse na nyuma yaho dutegure na match ya Ethiopia CHAN. So umubare uzagenda ni 20 aho kuba 23. Abasigara bo muraza kumenya mu kanya kuko nabo sindabibabwira, so ntago byaba byiza ko babisanga ahandi kandi nje tubana umunsi kunde ntabibabwira. Ngomba ko cyagiye kizagikorwa kigiye kigishwa kujya no kubyumweru 2-3 cyangwa inshuro mwateguye gusa kipe imisi hafi 6 gusa, tubona byagakwiye ko cyane byakunze kujya biri shampiyona kenshi usanga futishatse zigeze. Wenda gutegura ikipe igihe kinini cyo gituma ibona umusaruro, wenda byo tugunda no kubyibeshaho cyane, ariko bitewe na effectif ufite naho bakina na champion ufite n'urwego rwayo, ngira ngo haro biba bigomba kubona uwo mwanya, ariko ari byose biri ku rwego rwiza, bose bari ku rwego rwiza. Ngira ngo icyo gihe nibyo bya minsi 2 cyangwa 3 no guhuza gusa umwuka, no guhuza umubano n'ibiganiro ndetse n'ibintu bikeya, then tukademarana na match. Gusa nkatwe dukeneye ibintu byinshi, abakinnyi bacu na experience nyinshi, benshi ntabwo bafite experience mpuzamahanga, kuko nta nubwo tujya tunabashira imikino ya gishuti myinshi kugira ngo nayo makosa bakora uko gutinya ubwo bwoba bishire, ndetse no kwisantalez kuri adversaire wari wese. So niyo mpamvu akenshi usanga dusaba iminsi myinshi, ariko nanone iminsi myinshi si myiza mu gihe uramutse ufite equipe iri competitive, abakinnyi bose bari kuri top level. Ariko muri izi condition turimo, ngira ngo twakoze ibishoboka byose, twakoze mu mpande zose, cyane cyane
iyo wegereye match hari ibyo wirinda kwinjiramo, hari ibyo wirinda gukoraho, ugerageza rero gukora ku buryo bizagufasha muri match, kuko match ni igihe gitoya then abakinnyi bagasubira mu bindi. Ngira ngo icyo gihe rero twarebye kuri preparation y'igihe gitoya kurusha uko wenda twakwibana kuri preparation ya tournoi cyangwa se ya championnat nk'uko wenda umuntu yabyita. Coach, twabonye mu myitozo akenshi n'abana mu system yo gukora ni 4-3-3 yaba iri kujyana na scouting report ya Seychelles cyangwa ni system ya Richard kugira ngo ikipe y'igihugu ikine. Bose nakubwira ku bya system kuko yes ni byiza wabyo observemo, ariko Seychelles ni igihugu kigoye kubona amakuru yacyo. Twagerageje ibishoboka byose, amakuru nta updates nimwe zigaragara uretse kumva ngo bameze gutya bakinye match runaka. Niyo ugiye aho ugomba gushaka amakuru hose nta makuru agaragara, ubona n'abantu bariyo barakubwira nta makuru agaragara hari. Ngira ngo rero tugomba kwitegura ko tugiye mu ishyamba tutazi uko rimeze n'uko ringana. Abakinnyi barabizi ko akenshi ugiye ahantu utazi ugomba kuba uri maso. Nicyo rero tujyanye, niyo ntwaro yacu ya mbere tujyanye hariya, kutarangara, kudasuzugura adversaire, kabone nubwo wenda yaba ari nyuma yacu mu bijyanye na classement, ariko classement muri minota 90 ntacyo yagufasha. Ngira ngo rero tugiyeyo adversaire tumuhaye icyubahiro gihagije, kuko nitumuzi ashobora kuba tuzi kuko ibyacu biragaragara, ibyacu biranamenyekana, umuntu wese aho ari yabisoma akabimenya, ariko bo ibyabo biragoye kugira ngo ushobora kuba wabibona. N'ibyo ubona bidasobanutse neza, so icyo gihe none biraduha undi mukoro ukumva ko match uko abantu bayitekereza twese ko tuyitekereza. Abantu bumva ko ari match ari walk over yo kugenda tuhita dukaraba twambara tugenda, ariko siko biza kuba bimeze ku bakinnyi.